Kera hariho umugabo, yari afite umugore maze babyarana abana barindwi b'abahungu. Uw'imfura yari ari mu kigero cy'imyaka 10. Umwuga w'uwo mugabo wari uwo kwasa inkwi maze akazigurisha bakabona udufaranga tubatunga. We n'ab'iwe bose bari abakene cyane bagahora bafite umutima uhagaze kuko batashoboraga kubona ibitunga abo bana uko ari barindwi kandi nta n'umwe muri bo wari ugejeje igihe cyo kuba yakwirwanaho. Icyarushagaho kubatera agahinda rero ni uko umwana wabo w'umuhererezi yahoraga abateye impungenge, ntagire ikintu kimushimisha, agahora yigunze kandi ntavuge. Iyo yakoraga igikorwa cyiza giturutse ku mutima mwiza yari yarivukaniye, we yibwiraga ko akoze ikintu kidatunganye. Yari mugufi cyane ku buryo yavutse areshya n'urutoki rw'igikumwe, maze abikurizaho kumwita Nyangufi. Uwo mwana bari baramwishyize mu mutwe, ikibi cyose gikozwe muri urwo rugo akaba ari we cyitirirwa. Nyamara ariko we yarushaga abakuru ubwenge n'ubwitonzi ndetse no guteganya. Ntiyari ashamadutse, yavugaga make ariko akumva menshi. Bukeye amapfa aratera, inzara irabayogoza rwose muri icyo gihugu. Murumva namwe umuntu wari ufite abana barindwi ko yari akomerewe cyane. Kubahahira ntibyari bimworoheye ariko akomeza kubahahira. Ageze aho abura ibibahaza kubera ko igiciro cyari cyazamutse muri icyo gihugu bitewe n'inzara yari yaraje ari kirimbuzi. Umugabo amaze gushoberwa yigira inama yo guta abo bana mu ishyamba. Inama amaze kuyuzuza ntiyayihisha umugore we ahubwo ayihisha abana be. Mu ijoro yari araye ari bujye guta abo bana mu ishyamba, umugabo akangura umugore we kugira ngo amubwire inama yari yungutse ku kibazo baba bamaranye iminsi bibaza cyerekeye uko bakwiye gutunga abo bana. Ubwo ariko abana bari baryamye kare. Umugore amaze gukanguka, umugabo amubwirana agahinda kenshi agira ati: "Umva rero mugore wanjye, urabona neza ko tutagishoboye gutunga bariya bana. None niyemeje ko ejo nzajya kubata muri rya shyamba njya nasamo inkwi, bazagenda baribwe n'inyamaswa aho kugira ngo nzabone inzara ibanyicira mu maso. Ibyo bizanatworohera cyane kuko mu gihe bazaba bahugiye mu guhambira inkwi, tuzabihisha maze duhindukire batatureba. Nimuyobere rero impuhwe z'ababyeyi." Umugore yamaze kumva ayo magambo akubitwa n'inkuba maze asubiza umugabo we agira ati: "Ubwo si ibyo uvuze ubikuye ku mutima cyangwa hari ukundi wabaye? Nta n'isoni biguteye, iryo risubiza aho urikuye. Wowe se kuri mukuru hari aho wabibonye? Ni wowe ugiye kuzaba nyamuhamba babona?" Umugabo aho kugira ngo yumve neza igisubizo cya kibyeyi umugore yari amuhaye, atangira kumutwama avuga ati: "Umva nawe ubwenge bw'abagore. Ubwo se abo bana uzabatungisha iki? Njyewe nta kundi natekereje kandi byarangiye. Mbese byuka witegure kuko turi bujyane. Singiye kuzabona abana banjye bamfira mu maso urw'agashinyaguro." Umugabo akomeza kumvisha umugore we ko batashobora kubona icyatunga abo bana. Ariko biba iby'ubusa, umugore yari umutindi nyakujya, ariko umutima we wa kibyeyi ntutume yemera kwijugunyira ibibondo. Umugore akomeza kwiyumvira, atekereza ukuntu inzara izamwicira abana mu maso, atekereje agahinda bizamutera, nawe yemera igitekerezo cy'umugabo we. Nuko ajya kuryama, ariko amarira amuzanga mu maso afite agahinda kenshi cyane. Ubwo ariko Nyangufi ibyo ababyeyi be barimo yari yabimenye kare. Yari umwana uzi ubwenge butangaje kandi ntiyagiraga ikintu na kimwe kimutera ubwoba. Yamaze kumvira ku buriri bwe ibyo se avugana na nyina, abyuka buhoro maze ajya munsi y'intebe se yakundaga kwicaraho kugira ngo ashobore kumva neza ibyo bavuga. Yamaze kubyumva neza asubira ku buriri ariko ntiyarushya agoheka, ahubwo arara atekereza uko yagenza kugira ngo we na bakuru be bazashobore kwikura muri iryo shyamba. Mu museso wa kare abyuka ajya ku nkombe y'umugezi wari uri hafi y'iwabo. Ahatoragura utubuye twera atwuzuza udufuka twe maze agaruka imuhira. Ntibyatinze buba burakeye neza. Nuko wa mugabo abyutsa umugore we n'abana, ariko akaba yanogeje inama yo kubabwira ko noneho bari bumuherekeze bakajya kumutwaza inkwi mu ishyamba. Nuko arabyuka nabo arababyutsa. Arababwira ati: "Uyu munsi muramperekeza na nyoko kugira ngo muntwaze inkwi, umwe araza kujya atwara izo ashoboye, hanyuma tuzishyire hamwe maze tuzigurishe, noneho ahari amafaranga yaba menshi tukayahahisha ibidutunga nibura icyumweru." Abana babyumvise bishimira kujyana n'ababyeyi babo kujya kureba aho hantu ha kure. Nuko baherako baboneza iy'ishyamba. Ariko Nyangufi yirinda kugira icyo abwira bakuru be mu byo yari yumvise. Nuko basesera muri rya shyamba, iryo shyamba ryari inzitane ku buryo nta muntu washoboraga kubona undi iyo yabaga yamusizeho intambwe nk'icumi. Ubwo ariko nyina w'abana we yasaga n'uwaciye, kuko yari azi ibigiye kuba ku bana be kandi adashoboye kubakiza cyangwa se ngo ababurire. Binjira mu ishyamba, nibwo Nyangufi yatangiye kugenda anaga twa tubuye hasi aho se yagendaga abanyuza, barinda bagera mu ishyamba hagati. Se atangira gutema ibiti no kubisatura, yereka ba bana hirya gato aho barunda imyase. Nuko abana batangira gutunda inkwi bazirunda no gushaka imigozi yo kuzihambira. Uko bazitunda bazitunda, niko se na nyina bakomeza gucengera mu ishyamba hirya kugira ngo babone uburyo babibeta no kubasiga bakigira imuhira. Abana bakomeza kurunda inkwi, bigeze aho baza gukebuka aho ababyeyi babo bari bari, ntibagira n'umwe babona. Nuko batangira guhamagara se na nyina bataka cyane ngo bagire ubitaba se. Barahamagara baraheba. Abana batangira kugira ubwoba bwinshi, batangira kurira cyane bakeka ko inyamaswa zaba zabaririye ababyeyi none nabo zikaba zigiye kubarya. Bari bihebye, basigaye bari mu kangaratete. Ariko Nyangufi arabihorera, bakomeza gusakuza barira, kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira kandi akaba azi neza ibyo ababyeyi babo bamaze kubakorera. Bigeze aho abwira abakuru abahumuriza ati: "Bavandimwe, mwigira ubwoba, data na mama badusize hano baritahira, ariko muhumure, ndabageza imuhira amahoro, mwebwe munkurikire gusa." Nuko abajya imbere, bakurikira hahandi hagiye anaga utubuye, bagiye kubona babona bageze imuhira. Bakuru be baratangara cyane, bavuga bamushimagiza bati: "Uri akagabo sha!" Naho we kubera ko yitondaga cyane kandi akamenya kwiyoroshya, mbese ntashaka ko hari umuntu umenya ko azi ubwenge, arababwira ati: "Si njye, ahubwo ni amahirwe tugize." Abivuga amwenyura. Abana bageze imuhira rero ntago bahise binjira mu nzu, bagumye ku muryango bumva ibyo ababyeyi babo bavugaga. Ubwo umugabo n'umugore we bakigera imuhira, umuntu ukomeye cyane kuri uwo musozi yarabishyuye amafaranga yari abamazemo igihe kirekire. Uwo mwenda ntibari bakiwutekereza, bari barakuyeyo amaso. Ayo mafaranga ntiyari akabije, ariko bamaze kuyabona baranezerwa cyane kuko inzara yari imaze kubarembya. Ako kanya nyamugabo yohereza umugore kugura inyama. Kubera ko bari bamaze iminsi myinshi batarya, umugore agura inyama nyinshi cyane ku buryo abantu babiri batashoboraga kuzirya ngo bazimare. Ngo inyota ntindi igufunguza uwo utari bumare. Nuko umugore arateka, amaze guhisha ararura, bararya birabasegeka, inyama zose zirasigara. Aho dore ko udaheruka kurya n'iyo abibonye atabishobora. Bamaze kwegura amabondo, wa mugore aravuga ati: "Ba bana bacu iyo babaha baba bareye ziriya nyama zasigaye, kandi zari kubahaza ndetse zari no gusigara. Mbese nk'ubu aba banyagwa bari hehe? Yewe, uwapfa kunyereka na Nyangufi." Nuko yungamo abwira umugabo we ati: "Sinakubwiye ko tuzabyicuza hanyuma? Nk'ubu aba bana bamereye bate muri rya shyamba koko? Uzi ko uri inyamaswa mu zindi? Wowe watinyutse ujugunya urubyaro rwawe kariya kageni? Ese nk'ubu nimba bakiriho baravuga iki? Rero nanjye ngo bakiriho, naruha mama, naruha." Bigeze aho umugabo ntiyaba agishoboye kwihanganira ayo magambo y'umugore, kuko yakomezaga kumuhamya icyaha ngo niwe washatse guta abana mu ishyamba. Niko kumubwira amucyaha ati: "Niwongera kuremvura urambona." Umugore akomeza kurira ahamagara abana be avuga ati: "Abana banjye we, abana banjye we!" Ageze aho sinzi uko yaje kuvuga cyane ati: "Abana banjye bari he we?" Abana uko bakabaye ku muryango bavugira icyarimwe bati: "Erega turi hano." Nuko nyina ashigukira hejuru, ubwo yiruka afite ubwuzu bwinshi ajya ku muryango, maze aherako arakingura. Akimara kubona abana be abahoberera icyarimwe ababwira ati: "Mbega ukuntu nishimiye kongera kubabona! Ndabireba murananiwe cyane kandi inzara yabishe rwose." Maze abwira Nyangufi ati: "Mbega umusatsi wawe ni uko wahindutse, ngwino mbanze ngusokoze." Amaze kumusokoza ahamagara abana arabagaburira, bararya baranezerwa. Ariko papa wabo yari yabuze aho akwirwa. Hashize akanya yikura mu isoni agira ati: "Mwari mwagiye he mwa bigoryi mwe? Mwabonye igihe twabashakiye tukababura, tukarinda twiyizira twibwira ngo mwatashye." Abana bacisha make bakomeza kurya bafite umunezero. Noneho batangira gutekereza ababyeyi babo ukuntu bagize ubwoba igihe baba basigaye mu ishyamba bonyine. Icyaje kuba kibi ni uko ibyo byishimo byashiranye na ya mafaranga. Ntibyateye kabiri ya mafaranga amaze gushira, ababyeyi bongeye guta abana babo mu ishyamba, ariko noneho babajyana mu ishyamba rya kure cyane. Ba babyeyi bakomeje kubona ukuntu inzara ikomeje guca ibintu, bakomeza kwibaza uko bazagenza ba bana ariko birabashobera. Bukeye bongera kwigira inama yo kongera kubata mu ishyamba ariko noneho mu ishyamba ry'ingati. Iyo nama bayijyaga bibwira ko ntawe ubumva, nyamara Nyangufi byose yarabyumvaga. Amaze kumva ubwo bugambanyi aribwira ati: "Imana yangijije urwa mbere izangiza n'urwa kabiri." Araryama ariko ataryamye. Mu museso wa kare azinduka agira ngo ajye gushaka twa tubuye, ageze ku rugi asanga ruradanangiye, abura uko abigenza arahindukira. Ntibyatinda umugabo abyutsa umugore we n'abana, ati: "Nimubyuke tujye gushaka inkwi." Asa n'uwihanangiriza ba bana agira ati: "Muramenye ntimwongere kwigira indangare nk'ubushize." Abana barabyuka barihumura, barangije nyina abaha agatsima ko kwica isari. Nyangufi ake ntiyakarya, ahubwo aratekereza ati: "Ubwo mbuze twa tubuye, uwakoresha uyu mutsima nkagenda nkuvungura aho data ari butunyuze, ahari byazatworohera kugaruka." Nuko awushyira mu gafuka ke maze arinumira. Ubwo ababyeyi nabo baba bamaze kwitegura bashyira nzira baragenda, ariko noneho abanyuza indi nzira. Bakigera mu ishyamba, Nyangufi afata umutsima we atangira kugenda awumanyura mu nzira se yagendaga abacishamo. Barinda bagera hagati aho se yashakaga kubasiga. Bamaze kurigeramo ababyeyi babo baza kurabukwa agahuru, sinzi uko barebye abana babo ku jisho, maze bakinagamo abari ko banyuramo basubira imuhira. Abana basigara mu ishyamba bonyine, abana babuze ababyeyi babo, bagira ubwoba bwinshi cyane kubera ko bari basigaye bonyine, batinya ko inyamaswa zigiye kubarya. Nyangufi we ariko ntibyamukura umutima kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira. Nuko abwira abakuru bati: "Nimuhumure ndabereka inzira. Mwebwe munkurikire gusa ndabereka aho tunyura dusubira imuhira." Abajya imbere yizeye kuyoborwa na wa mutsima yagiye anaga mu nzira. Ariko ntakamenye ko uko yagiye awunaga mu nzira inyoni zawuryaga. Amara umwanya ashaka aho yagiye awunaga arahabura. Nawe atangira kugira ubwoba ariko abihisha bakuru be. Abana bazerera iryo shyamba ryose, uko bagenda bakarushaho kuyoba no kuryinjiramo cyane. Igicuku kimaze kuniha, haza umuyaga mwinshi batigeze bumva kuva bavuka. Noneho kubera n'umwijima barushaho gukuka umutima. Inyamaswa zikabikanga, zikagenda zinyuranamo nabo hirya no hino. Bakumva inkubi y'umuyaga bakagira ngo ni impyisi zihuma zije kubarya. Ubwoba burabica, noneho ntibaba bakibasha no kuvugana. Ntibyatinda imvura iragwa, imbeho irabica, intoki zihinduka ibinya, inkuba zirakubita, abana bagwa igihumure, batambuka bakagwirirana mu byondo. Bajya kubona bakabona bagarutse aho bavuye. Mbega akaga! Nuko Nyangufi aribaza asanga bakora ubusa. Niko kurira igiti agira ngo arebe ko hari icyo yabona imusozi. Ageze mu bushorishori bwacyo areba hirya no hino, maze arabuka urumuri runyenyereza hakurya y'ishyamba, aherako aramanuka. Ageze hasi rwa rumuri ntiyongera kurubona. Biramubabaza cyane, yumva bimuciye n'intege. Umuhungu muzima ariko ajya imbere bapfa kugenda. Hashize umwanya babona basohotse muri rya shyamba hafi ya rwa rumuri. Nuko bakomeza kuyobagurika barugana kugeza igihe bagereye ku nzu rwarimo. Iyo nzu ikaba ari iy'igisimba cyitwa Nyamuryabana ariko umugore wacyo akaba umuntu. Bakigera kuri iyo nzu barasuhuza ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arabikiriza arasohoka yigira ku muryango agira ngo arebe abantu basuhuza. Asanga ni abana beza cyane, ababaza aho baturuka n'ikibagenza. Nyangufi amutekereza ibyago bagiriye mu ishyamba, arangiza agira ati: "None twabasabaga icumbi ejo tugataha." Umugore arebye ukuntu abo bana ari beza, akubitewe no kwibuka ko umugabo we atunzwe n'abana nk'abo, abasubizanya agahinda agira ati: "Ese bana banjye, none mwazanywe n'iki hano? Ubu se ndabaraza hehe? Ko uru rugo ari urw'igisimba kikaba gitunzwe no kurya abana nkamwe, ubu ndagira nte?" Nyangufi aramusubiza ati: "N'ubundi ni hahandi nutaducumbikira impyisi ziraturya. Ikiruta ni uko twaribwa n'umugabo wawe aho kuribwa n'inyamaswa zo mu ishyamba. Cyangwa se umwe udusabira imbabazi." Ahari yazitugirira naturye. Nuko Mukanyamuryabana agira impuhwe, yemera gucumbikira abo bana, yibwira ati: "Ubwo dufite inzu nini, ndabahisha kugeza mu gitondo, cya cyago ntikiri bubimenye." Ubwo umugabo yari ataratahuka. Umugore ajyana abana mu nzu, abereka aho iziko riri, barota, imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari riziritseho intama yose yari ibikiwe Nyamuryabana aho ari butahukire. Abana bagitangira kota, bumva ikintu gikubise urugi, kigira nka gatatu. Ni Nyamuryabana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha abana munsi y'igitanda, maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamuryabana akigera mu nzu, abaza niba ibiryo byahiye, kandi niba inzoga yari yataze bayitaruye. Ubwo ahita ajya ku meza, umugore aramuzimanira ya ntama, ariko Nyamuryabana bimwanga mu nda, akomeza kurehariha hirya no hino, bigeze aho abaza umugore we ati: "Ariko wa mugore we, ko hano hanuka urubisibisi?" Umugore aramusubiza ati: "Ahari ni ka kanyana amaze gukuraho uruhu." Hashize akanya gato, Nyamuryabana yongera kubwira umugore we ati: "Hano hagomba kuba hari inyama mbisi." Ubwo ariko ijisho wenda kurimutoboza. Yungamo agira ati: "Kandi aha ngaha numva hanuka urunturuntu." Ayo magambo ayavuga ahaguruka, agenda aboneje kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda, asanga ba bana bihishe munsi yacyo, maze ariyamira cyane ati: "Nkwice kandi nkurye, mutarara inyama y'umwana w'umuntu." Abwira umugore we ati: "Ntureba ko washakaga kunshuka, wa mugore w'ikivume? Yewe, sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira gusa ni uko ushaje, kandi nkaba naramenyerewe no gutungwa n'inyama z'abana. Bo baba boroshye, bafite umubiri w'utoto, ntabwo ari nk'uwo wawe. Ubu rero ngize amahirwe cyane, kuko hari abashyitsi bagomba kuzangenderera muri iyi minsi, none nkaba mbonye inyama zo kubakiriza ntarushye." Umugore abuze uko abigira, abwira Nyamuryabana ati: "N'ubundi erega nari nabakubikiye, umwe uzamurya ejo, abandi uzabazimanira abashyitsi." Nuko Nyamuryabana agenda ashikuza umwe kuri umwe, abakura munsi y'igitanda, maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi, maze bapfukamira icyarimwe, bamusaba imbabazi, ariko biba iby'ubusa, kuko yari inyamaswa irusha izindi ubugome. Aho kugira impuhwe ngo abababarire, yakomezaga kubacengezamo ibyiso bye byamurikaga nk'ibishirira, yenda gusuma ngo abamire bunguri. Bigeze aho aza kubwira umugore we ati: "Mba ndiyemo kamwe nonaha, ni uko naba niyangirije. Iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufu utagira uko usa, ntawe uzawuvirira ye." Nyamuryabana yigira hirya, afata igikota cye aragityaza, arangije afata n'igihoro cye nacyo aragityaza. Ubwo ba bana barareba, ariko babuze aho barigitira. Afata cya gikota, igihe agiye kugikubita umwe muri bo, umugore we agifatira inyuma amucyaha, aramubwira ati: "Ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ntiwakwihangana tukaryama, ko ejo uzaba ufite igihe gihagije? Have bareke uzabice ejo, uzaba wamaze no kuruhuka." Umugabo aramutwama ati: "Ceceka wa mugore we, ntuzi ko nindara mbishe, ejo aribwo inyama zabo zizaryoha kandi zikoroha?" Umugore nawe ati: "Ariko sinda n'indogano, urabona izi nyama ziri muri iyi nzu ejo uzaba wazimaze? Dore hari inyana yose, intama ebyiri, hari n'uruhande rw'ingurube. Ibyo byose ejo uzabirya ubimare?" Umugabo ati: "Nibyo koko. Noneho bazana ubagaburire bijute, batazavaho bakananuka nkazabura inyama nziza. Maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza." Umugore yumva ibinezaneza bimuje ku mutima, aherako azanira ba bana ibiryo arabagaburira, ariko ntibashoboye kubirya kubera ko bari bakutse umutima. Naho Nyamuryabana yisubirira ku kibindi cye, ibyishimo byamurenze, kuko yari amaze kubona ikizanezeza abashyitsi be. Ikirura kiranywa karahava, intere y'umusinzi yigira aho ngaho, umugore araza ahirikira ku buriri. Nyamuryabana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato, ariko bakaba beza cyane, bari imishishe rwose kandi nta mugayo, kuko batungwaga n'inyama mbisi nka se. Ariko bari bafite amaso mato y'ikijuju kandi yibumbabumbye, bafite n'izuru rirerire n'amenyo y'inyinya asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome nka se, ariko wabonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakabanyunyuza amaraso. Igihe Nyangufi na bakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamuryabana. Bari babaryamishije kare. Kandi bose bari ku gitanda kimwe, buri mwana yambaye ikamba rya zahabu mu mutwe. Muri icyo cyumba hari hari ikindi gitanda kingana n'icyo ngicyo abakobwa bari baryamyeho. Maze wa mugore azana ba bahungu abaryamishaho, arangije nawe ajya kuryama. Nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba, yahise arabukwa ayo makamba ya zahabu abana ba Nyamurya abana bambaye. Yamaze kubona nyina w'aba bakobwa amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo ya cya kirura cyahoze kivuga kitararyama, no gutekereza uko ashobora kwirwanaho akanarokora bakuru be. Araturama bishyira kera, bigeze aho aza gutekereza ati: "None cya cyago cyaza kwicuza icyatumye kitatwica nimugoroba, bigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe, have mfe kugerageza nkore iyo bwabaga." Nyangufi ahengera mu gicuku kinishye, bose bamaze gusinzira, abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be n'ake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamurya abana, abakuramo ya makamba ya zahabu maze ayasimbuza twa tugofero. Arahindukira, ya makamba ya zahabu ayambika bakuru be, nawe yambara irindi. Ibyo yabikoraga agira ngo Nyamurya abana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aza kwitiranya abakobwa be na ba bahungu. Nyangufi arangije araryama, asigara ategereje uko biza kugenda. Uko yakabikenze reka bizabe byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamurya abana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranye umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri bwe, afata cya gikota cye, ati: "Have njye gusura twa twonazi." Ati: "Kandi kwica umwe kuri umwe byaninze. Ikiruta ni uko nabicira icyarimwe, nkahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma. Nkatisha iyi nkota yanjye mutanetereza." Nuko aboneza mu cyumba cy'abakobwa be, ariko akagenda akorakora hose kuko hatabonaga. Amaze kuhagera, ahumera kuri ba bahungu ko bagasinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite, kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica. Nyamurya abana akorakoye ku mitwe yabo, asanga hari amakamba ya zahabu. Niko kwivugisha ati: "Nari ndikoze, yewe ejo naranyoye koko." Arakomeza, ageze ku bakobwa be, abakorakora ku mitwe, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu. Niko kwirya icyara agira ati: "Bwa busa ngubu, kandi nta wundi mwanya mwiza wo kubuhwanya utari uyu. Burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uyu munsi ni ubupfu pe, kandi ngo utinda mu nturo ukahamburirwa. Cya nyakwihekura gikora uko umutima wacyo ukibwirije, ishyano kirarikora." Cyadukira abakobwa bacyo, kibaciramo kabiri icyarimwe, cyihekura gityo, kizi ngo ni bene umuntu cyishe. Kubera uwo murimo cyari kimaze gukora, gisubira mu buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko gitangiye kugona, akangura bakuru be, arababwira ati: "Nimubyuke vuba duhunge mwokanyagwamo. Cyo ngaho nimwambare vuba muze munkurikire." Ubwo ariko ntabwo yababwiye uko byagenze, kuko Nyangufi yabibatekereje bari mu nzira bahunga. Barasohoka buhoro buhoro, bageze ku rugo bararusimbuka, bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya. Aho Nyamurya abana akangukiye, abwira umugore we ati: "Byuka ujye kwambika bwa bwonazi bw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yabereye, akeka ko amubwiye kujya kubaha icyo kwambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza. Ubwo aherako arabyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye, akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu muvu w'amaraso, niko kuvugana agahinda n'umubabaro mwinshi agira ati: "Cyampekuye cyo kava ku gasi, nari nzi ko inda yacyo izarikora." Ako kanya ata umutwe, asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi ubwo araraba, amera nk'uwaciye rwose. Nyamurya abana aho yasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho umugabo yari ashyize mu gaciro, kuko bene iyo mirimo n'ubundi niyo yagenewe umugore. Nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo yavuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira, bigeze aho aravuga ati: "Naraye ndikoze, ubonye bya bikenya ngo bitume nikora mu nda. Barabeshya ariko nzihorera, kandi si kera ni muri aka kanya." Aherako asukira umugore we amazi, akomeza kumusukira ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka,. Aramubwira ati: "Ndangira vuba aho za nkweto zanjye za karira amaguru ziri, njye kureba abantu bampekuye." Nuko umugore arazimuha, zari inkweto z'ubugeni, iyo Nyamuryabana yazambaraga, yateraga intambwe imwe akayitera nko mu birometero 30. Icyo yabaga akurikiye yagifataga mu kanya gato cyane. Nuko Nyamuryabana akurikira ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo. Ubwo ariko ba bana bari basigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Abana bakebutse inyuma yabo babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye. Cyirukaga gitera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi. Mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga maze yicakamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri iyo senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi kuko yari avuye imuhira atariye. Nuko yicara hejuru y'isenga ariko atazi ko aba bana barimo. Kubera umunaniro yari afite ahita asinzira ndetse atangira kugona cyane. Ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi cyane ndetse bibabera nka cya gihe Nyamuryabana yaba ari hejuru afashe urukota rwe ashaka kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo arasohoka buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu. Asanga ni cya kirura cyasinziriye hejuru yabo. Nuko asubira inyuma ubwo maze abwira bakuru be ati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru. None nimuhunge vuba mujye imuhira, dore ni hafi murigezayo. Njyewe munyihorere ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi mubabwire ko nje." Bakuru be baremera, basohoka muri ya senga buhoro, biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka gakeya, yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota cye arakimujomba, intumbi ayigarika aho ngaho. Nuko afata bya bikweto bya Nyamuryabana, nubwo byari binini bwose bimuruta, yamaze kubishyira mu turenge twe, asanga ari inkweto zimukwiriye rwose. Umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye. Kandi yatambukaga rimwe gusa akabagenza ibirometero nka 30. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajya iwabo, arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Agezeyo asanga umugore wa Nyamuryabana iruhande rw'intumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira agira ati: "Nabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, nsize abajura bamufashe kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze kumufata. Inkota bagiye kuyimutera, nibwo ndabutswe maze abasaba imbabazi akanya gato, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashakaga byose. Nuko rero ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda ubwire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwikura hano. Kandi baramenye ntibagire ikintu na kimwe bakuraho kugira ngo batanyica kuko nababwiye umubare wabyo.'" Umugore akuka umutima maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi agira ati: "Iri ni ishyano."